umutwe we harimo umwobo yakubisemo umuhoro nka gatatu yamwishe yamwishe pe inyama zose ziragaragara nuko nta gufwa wenda arimo kunagana amarira n'agahinda byari byose ku baturage batuye muri aka kagari ka Nyamugari mu murenge wa Gatsata ubwo bari barimo gutabariza uyu mama uzi kumazina ya mama wase nyuma yuko yaramaze gucocagurwa n'umugabo bari banaga ariko njyewe mpageza kimara kumutemagura njye mpageza umugabo asoka n'umuhoro asotsa ufashe gutyo ngo njye icyo nashaka gukora ndagikoze ndigemuye amutemye hano mu kabomba mbarara hatemye nahanga hamwivi n'ivi yaritemye ubundi mu bigaragara kaguru ya gaciye umutwe we harimo umwobo yakubisemo umuhoro nka gatatu yamwishe pe yatemeye hano atema n'ikirenge cyo hasi inyama zose ziragaragara nuko nta gufwa wenda arimo kunagana yamutemye iki gice cya hano ngo aracoca amanuka hano hasi aha hose ni ibikomere mbese yabaza nyakubaga kuko ngo yagiye afata umuhoro awucyasha kuri ponseze aza afite gahunda yo kumwica ku buryo rwose njye namwibone n'amaso buriya n'ubugome ndengakamere uyu mugabo usanzwe ukora akazi k'ubukarani mu igaraje riherereye mu murenge wa Kimisagara ngaterura moteri n'ubusanzwe yari amaze igihe kitarenze imyaka ibiri avuye muri gereza ngo nyuma yo gukatirwa igifungo cy'imyaka irindwi yari yarasoje yari amaze n'iminsi anafunzwe abantu bose bari bamutinya amanutse hari ni njye muntu ubu kubise umutego mu kubita hasi ijambo aravuga ati mureke agifite umoro kubita hasi njye namubwira ati ni ibintu by'ingume ndahagije mukubise hasi niho abantu dukorana bose bamukubitaguye imigera bavuga ati icara hano hasi ubundi ahari yicara dore si ngahana nkomerekeye uriya yari yararaniye ntose se yari avuye muri gereza amutemye ku maguru amutemye mu ruho bavuha ngaha amutema no hano mu mutwe kabiri ajyaniramo no ku gutwi hose yahatemye twari kumwica bitewe ukuntu uriya mubyeyi amutemaguye umuhoro mushyashya akajije yari amaze igihe yaramukajije uriya mushyashya wari ukiriho n'inyama z'uwo muntu yari amaze gutema abaturage basabye ko ngo yakagombye gukurikiranwa mu buryo bwimbitse ngo kubera yuko n'ubusanzwe uyu muryango wari usanzwe ubana mu makimbirane ngo naho gucocagura umugore we ntago byamutunguye ngo cyane ko yari yabanje kugura umuhoro mushyashya akaza yawutyajije aribwo yamucocaguraga ku gicamunsi cyo kuri iki cyumweru dusoje tariki 10/3/2024 uriya ntabwo akwiye kubaho none se ubundi muntu nkuriya nta ubundi muntu nkuriya ntaba akwiye kubaho nawe wamwice nashakaga kumunweza nanjye kumwisha umuntu banze munweza umwuka uhere ku buryo yumve yuko urupfu ukuntu rumeze ariko cyiza no kumwica natwe ni ukumwica kuko natwe twari kumwica bitewe ukuntu uriya mubyeyi amutemaguye bari kuvuga ko uriya mugabo yamuhoye ko yamuririye ngo amafaranga ngo y'imyaka ine ngo yakoreye imyaka ine yose hanyuma ariko ngo bakaba bashwanaga nyine bakiyunga ngo nubwo ngo yamutemye ngo agarutse bamaze kwiyunga ngo biyunze rwose nyine umugabo ariko ngo akaba yatyajije umupanga kuri ponseze hose ngo arawutyaza cyane koko ubwo rero umugore ubwo yagize ngo nyine biyunze byarangiye umupanga ngo yaje awufite nubwo abaturage bavuga ko ubutabera bugomba gukora akazi kabwo ariko bunashimangira ko ngo uyu mugabo yari asanzwe ari n'igihazi dore ko yari yaraterwa akazi na kanyiri ikiraro ngo kandi nta muntu n'uyu n'umwe wabashaga kumuca iruhande ubwo yabaga yabishatse atabanje kumuha amafaranga yaba ijana 200 cyangwa se 500 ntose se yari avuye muri gereza ntibisanzwe baramuzi ahantu hose baramuzi nta muntu utamuzi ibyo gutemara nibyo ajya no muri gare afite umuhoro na leta iramuzi yigize umusazi niko yigize ariko si umusazi yakora ibintu azi nta muntu wajya guca hano kuva yabanzaga kugusoresha waba nta biceri ufite ugasubira inyuma ugiye kwambuka cyangwa akagukubita ntibisanzwe baramuzi ahantu hose baramuzi nta muntu utamuzi
Twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gatsata kugira ngo batubwire ingamba zaba zigiye gufatwa n'icyaba kigiye gukorwa kugira ngo abana bo uyu muryango we babasha kwitabwaho ibwo bazagira icyo badutangariza kucyo bagiye gufasha abana basigaye muri uyu muryango dore ko se afunzwe nawe nyina akaba ari kwa muganga ubwo baragira icyo batangaza tukaba turabibagezaho mu makuru ya Chata. Ikibazo cy'amakimbirane yo mu ngo ntago ari bwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru ari naho ubuyobozi wihera busaba ko abaturage bakagombye kuzajya batanga amakuru kugiye mu nzego z'ibanze ahagaragara ikibazo nk'iki cy'amakimbirane mu rwego rwo kugira ngo akumirwe bwangu aho kugira ngo yaba umugabo cyangwa umugore avutse mugenzi w'ubuzima. BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Pap. Bari barimo batubwira ko mu minsi mikuru tuzaba twarayabonye. Igihe kirashira tukwishyuza abantu badukoreshaga bakatubwira ko batabishinzwe. Ariko twebwe nta nubwo ari iki kigo gusa twakoreye. Twakoreye na Nyacyonga, TVT ya Nyacyonga. Kuva mu kwa gatanu umva Nyacyonga umwaka urashize. Mezi atanu iyo leta igufitiye amafaranga ukoze investment mu bindi bintu wabarungutse. Ubu mbese ninge washigajwe inyuma n'amateka mu mudugudu wanjye. Aba baturage bavuga ko bafitiwe na leta amafaranga akabakaba miliyoni ebyiri z'amafaranga y'u Rwanda bagatangaza ko amafaranga bafitiwe harimo nayo umwaka ushize ndetse ko nubwo twabasanze ku ishuri ry'urwunge rw'amashuri rwa Rwanyanza ariko bahazanywe bavuye kubaka igikoni cyo ku ishuri rya Forever TVT ndetse na Nyacyonga aho bose bagiye basigarwamo amafaranga y'ikenze ni cyanyuma kuri buri wese. Twarakoze mu myizi ya mbere bakajya baduhemba igihe kiza kugera turimo dusoza twasoje mu kwa cumi. Amafaranga y'ikenze ni ya nyuma sitwabona bari barimo batubwira ko mu minsi mikuru tuzaba twarayabonye. Igihe kirashira tukwishyuza abantu badukoreshaga bakatubwira ko batabishinzwe. Bimaze igihe urumva Nyacyonga twakoze yo kuva mu kwa kabiri duhagarara mu kwezi kwa kane kugeza uyu munsi ntibaraduhemba urumva umwaka wararangiye. Akaba akwiteho na ya hano agiye kumara nanone amezi agera muri atanu atandatu. Ni ibintu biba birenze kandi kwitwa ko turaba cancuro dutungwa n'icyo twakoze. Ukwezi kwa cumi nibwo twarangije noneho ntibaduhemba tuguma kurindira twiyambaza inzego zo hejuru byo byose birananirana. Dufite ikibazo rero dukeneye ngo turebe ko baduha amafaranga. Dufite byinshi dukeneye kugeraho. Nubwo ngende urubyiruko ntabwo nkeneye guhahira abana ahubwo nkeneye kugera ku rindi terambere nkava ku cyiciro ndo nkagera ku kindi. Baba bayede n'abari abafundi babo twasanze kuri iri shuri bavuga ko bamaze amezi yose badahabwa amafaranga yabo nyamara nyuma yo gusakara iyi nyubako hari abaherutse guhabwa akazi ko gukinga inzugi bakishyurwa bagatangaza ko bafite imbogamizi zirimo kuba barabaye bakaryamye inda ndetse hakaba hari gahunda batari kuzuza kubera amikoro bitanasigana n'inzara bagasaba umujyi wa Kigali kubafasha muri iki kibazo bakishyurwa. Imbogamizi n'inzara igiye kutumara. Noise abafite abana mu mashuri nta kigenda barabiruka biruka nta hantu waba ugisaba ideni mu iki gihe ntibyashoboka. Reko datanga mitoweli kuba hari abikopesheje ku bacuruzi ntibishyurwe. Uwo naririye ideni arimo aranyishyuza. None rero turagira ngo nawe udufashe utubere umuvugizi utwishyuriza aya mafaranga kuko twararenganye twarapfuye. Rero nakoze naramaje kwiga imashini ndi gupanga umushinga ngo nibampemba nzagura imashini. Kuva icyo gihe mu kwa gatanu dutangira no gukora ntago nigeze nagera kuri iyo ntego. Se ni gute leta ipanga proje yo kubaka ibikoresho byose bikaza kuri gahunda ibintu ntagire igikoresho na kimwe mu bura ariko plan y'amafaranga yo kwishyura abantu bazubaka cyaba bayede akaba ari cyo kibazo. Ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali icyo twabusabaga ni ukudufasha kubera ko twagiye ku karere akareka katubwira ko amafaranga aturuka ku mujyi wa Kigali agana mu murenge. Twifuza ko yuko umujyi wa Kigali wadufasha. Turasaba kugira ngo baduhe amafaranga n'ubundi yacu batwishyurwe. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jabana Shema Jonas agaruka kuri iki kibazo yabanje gushimira aba baturage kuba harimo abihanganiye kuba bagifite amafaranga yabo y'umwaka ushize gusa bizeza ko iki kibazo cyaganiriweho n'inzego bireba ku rwego rw'umujyi wa Kigali. Abizeza ko bitarenze icyumweru gitaha bazaba bamaze kubona aya mafaranga. Ndagira ngo mbere na mbere mbanze nanabashimire kuba barihanganye iki gihe kingana gutya badufashije kubaka iriya workshop ya Rwanyanza, igikoni cyo ku ishuri rya Forever TVT. Twarabahembye ariko bigizemo hagati dusigaramo ikenzene imwe tutabashije kubahemba.
ndagira ngo nizeza abaturage ko mu biganiro tumaze iminsi tugirana n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ari nabwo butanga amafaranga yubaka bino bikorwa bikorwa mu mirenge ndamenyesha yuko rwose baduha iki cyumweru turimo kuko turimo turabikurikirana hamwe na bagenzi bacu babishinzwe ku mujyi wa Kigali ndetse n'abayobozi b'umujyi iki kibazo barakizi kandi biteguye kugikemura vuba byihuse icyo nabwira abaturage bacu ba Jabana nuko batwihanganira iki cyumweru turimo igitaha guhera kwa kabiri amafaranga azaba yageze kuri akaunti zabo abaturage bari kwishyuza amafaranga yabo bose hamwe bakabakaba 50 amafaranga bari kwishyuza akabakaba miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda aho bavuga ko ukurikije imvune bagize kugeza ubwo basakaraga izi nyubako mu gihe cy'ijoro bakoresheje amatoroshi bitari bikwiriye kuba bageze iki gihe batari bahabwa amafaranga yabo ibarushimwe bihukike Kevin Christian BTN TV I Kigali.